Murakoze, nongeye kubashimira, banje kubasuhuza, nshimira abaduha ibitekerezo kandi nshimira cyane abamaze gukora subscribe. So kuri uyu munsi wa gatatu tugiye kurebera hamwe uko wategura umushinga wawe, uko wategura shore nunguka yawe. Twihuse rero, hari ibintu bundi by'ingenzi umuntu aba agomba kubanza kumenya muri business. Business buri yigizwe n'ibintu byibura bitanu. Izo hano twise business element. Harimo abantu ni benshi, harimo abakiriya bawe, abazaguha ibikenerwa by'ibanze, harimo abakozi, harimo abantu nibo tuba dukorera business. Ariko kandi business izaba ifite product ni service uzaba utanga, ni ibikorwa uzaba ukora, kuko harimo na business zo gutanga ubufasha cyangwa icyo twakwita service. Ikindi kandi hari icyo twita price, igiciro. Ni igiciro kizatuma wunguka cyangwa se igiciro ntikizatuma uhomba. Icyo nacyo ni ikintu tugomba gutekereza. Ikindi ni ahantu tuzakorera iyo business ni hehe, hameze gute, ese hazadufasha kugeza serivisi zacu cyangwa ibikorwa byacu kuri ba bakiriya bacu. Ikindi ugomba gutekereza kuri promotion. Niyo mpamvu mubona zino nganda zamaze gutera imbere, zigera igihe zigashyiraho na bonus, hari igihe kigera ukakora publicité. Ibyo byose ni ibintu byo gutekerezaho. Ibyo byose ni ibintu ugomba gutekerezaho mu gihe ugiye gutangira gutegura umushinga wawe. Umushinga rero icyo mu by'ukuri twita business plan, cyagiye tugiye gutegura umushinga koko. Ubundi twamaze kubona ko business plan ari inyandiko igaragaza ahazaza shore nunguka yawe. Dukurikije dictionnaire ya Oxford nayo itubwira yuko business plan ari document yanditse neza, ikerekana ahazaza ha business zawe, icyo ugamije n'uburyo uzagera ku ntego wihaye. Mu ncamake rero, business plan izaba ifite bimwe mu bice bigaragaza iyo business plan guteye gute. Bitewe na business ukoze, hari ibice twahisemo tubona by'ingenzi, ariko bitewe na business ugiye gukora uzahitamo, cyangwa se bitewe nuko wenda ukeneye umuterankunga, hari igihe yazagusaba n'ibindi bintu byinshi bizaba bigize iyo nyandiko. Inyandiko yawe rero numara kwitunganya neza, uzayishyiraho cover page cyangwa icyo twakwita urupapuro, kuyihuza neza kugira ngo uyifunge neza, maze wigeze kuri abaterankunga. Mu byo twahisemo rero bizaba bigize business yawe, hari icyo twise executive summary. Ni incamake igaragaza imiterere ya business yawe. Ni uburyo incamake igaragaza business ku buryo uyisomye ahita yumva ibyo ari buze kuza kubona muri business yose irambuye. Mu ncamake ugenda werekana ingingo z'ingenzi zikomeye. Ikindi ni mission statement. Iyi nayo ni incamake y'ibyo company cyangwa ishyirahamwe cyangwa umuntu bigamije. Ahangaha ushobora gusobanura kuri produit yawe, kuri service muzatanga, ukagaragaza indangagaciro muzagenderaho, ukagaragaza imyumvire se cyangwa viziyo ya company yawe, ya association yawe cyangwa ya business yawe. Icya gatatu twabonye ni business description. Ahangaha ni ugusobanura noneho imiterere y'iyo business ugiye kwinjiramo. Bivuga ngo uzasobanura imiterere ya produit zawe cyangwa se goods cyangwa se service ugiye gutanga, kubera ko ibi ngibi nabyo bizaba bikenewe ku isoko. Urumva ko niho ugomba kuzasobanura ibintu ku buryo buhagije. Ikindi ni market analysis. Ahangaha ni uburyo uzaba warasuzumye. Twabibonye mu isomo ryabanje tureba icyo bita market research. Ahangaha uzagaragaza rero uko isoko rihagaze bitewe n'amakuru wagiye ubona n'icya gikorwa wabanje gukora cyo kubanza kumenya isoko ugiye gukoreraho. So market analysis ni uburyo ugaragaza nyine ko wize isoko ukurikije ibikorwa byawe ugiye gukora. Ahangaha nyine uzagaragaza amasoko ahagije biteguye kujya ku isoko gukoreraho.
ikindi twabonye ni marketing plan. Marketing plan ho ni uburyo uzamamaza ibikorwa byawe. Hari uburyo ugomba kuzagerageza uburyo uzakoresha ku buryo ibikorwa byawe bigera ku bantu benshi. Ahangaha rero ho biranoroshye cyane kubera iterambere muri tekinoloji. Twabonye ko ushobora kwifashisha, ushobora gukora website, ushobora kwifashisha imbuga nkoranyambaga n'ubundi buryo bwinshi, ndetse ushobora no gukoresha n'amaradiyo cyangwa amateleviziyo bitewe n'ukuntu business yawe irimo iraguka. Ikindi ni operation plan. Ahangaha muri make ni strategy, ni uburyo uzashyira mu bikorwa business yawe, uko business yawe izajya igenda, uko izakorwa, uko uzatangira ushyira mu bikorwa umushinga wawe, ni uburyo imikorere ya business yawe. Icyanyuma twabonye cy'ingenzi ni financial plan. Ahangaha rero niho hazamo za nyandiko z'ibicuruzwa. Twabonye ko amasomo yabanje ko ikijyanye n'imibare nacyo ni byiza ku muntu ugiye gukora business. Ugomba kuzagaragaza ko hari ubumenyi cyangwa uburyo uzakoramo inyandiko zigaragaza icuruzwa, ibitabo byerekana umutungo, igitabo kibara ibyinjiye n'ibyasohotse, mu ndimi z'amahanga ari byo bita balance sheet, income statement n'izindi nyandiko. Ahangaha uzabigaragaza muri financial plan. Muri make rero twego ko tuzakora umushinga uciriritse, twabonye ko hari ibintu ubundi tugomba gutekereza kuri business plan yacu tugiye gukora. Mu kanya turaza gukora umwitozo wo gutangira kubara ese business tugiye gukora izunguka, izajya itwara amafaranga angana gute, ese turayafite. Turaza kubikomeza tubireba mu kanya. Gusa mu ncamake twabonye ko ni byiza ko business yawe uyishyiramo abantu, so kubashyiramo ngo baze bashyiremo imigabane cyangwa bayigukore, nubwo nabyo ari n'ubundi uzashyiramo abantu bo kuyikora uko izagenda yaguka. Ariko hari ugutekereza ku bazaba baguha ibicuruzwa cyangwa ibikoresho by'ibanze, ugatekereza ku ushobora kuzakenera wenda abagufasha gutunganya imibare, abo twakwita ba kontabule, cyangwa se ukaba wenda niba ari company ikomeye cyane ukaba uzakenera abanyamategeko bagufasha no gusetinga aya mategeko, uburyo uzategura izo ndangagaciro za business zawe. Ikindi ugomba kureba noneho, ese tugiye gucuruza iki, turagicuruza nande, ese kizaba gihagaze amafaranga angana gute. Icya gatatu rero ni ukwerekana uburyo koko nyirizina wumvamo. Yes, ni ukuvuga ngo icya gatatu ugomba kwerekana ko usobanukiwe koko ibyo ugiye gukora, niba ari project yawe cyangwa nshore nunguka yawe, ukaba mbese uzi koko icyo ugiye gukora. Ikindi cya nyuma kiba cyiza umuntu ari gutegura business plan ni ugutekereza risike zishobora kuvuka. Urugero nk'ubu nkuko twabibabwiye mu isomo ryacu rya mbere, hari abantu bashobora kuba baratakaje imirimo, business zarahombye kubera ibyago twagize bya COVID-19. Nabyo rero ni byiza kubitekereza, ugatekereza kuri risike zishobora kuza muri business. Ibyo bizatuma utangira no kwitegura n'uburyo uzahangana n'ibibazo igihe ibibazo byaguteye. Muri make rero ni ibi, no kwerekana experience, ubumenyi ufite, ukaba uzi uko isoko riteye, ukaba wumva ibintu kandi witeguye no guhangana n'ingaruka, nk'uko twabibonye mu isomo rya mbere ko rwiyemezamirimo ni umuntu witeguye gukorana imbaraga nyinshi cyane kugira ngo agere ku ntego ze. Kugira ngo rero dutangire noneho twinjira mu gikorwa nyirizina, iyo dutegura business plan tugomba gutekereza none kuza uburyo tuzashyiraho ibiciro. Igiciro tuzagishyiraho tugendeye ku ki. Ubundi akenshi habaho gushyiraho ibiciro mu buryo butatu. Ushobora gushyiraho igiciro bigendeye ku mibare, ushobora gushyiraho igiciro bigendeye ko wakoze market research ukabona uko abandi bacuruza, ariko ibyo ntiwabishingiraho cyane kuko ntago ubuzi imibare yiwe aho ari buzakura inyungu. Ikindi icya gatatu ushobora gushingiraho, ushyiraho igiciro nuko abakiriya bawe bahagaze bate. Ntabwo uzajya gucuruza icyayi gihenze ahantu muri quartier zituwe n'abantu babona ifaranga bibagoye.
kandi nanone ntabwo uzajya gushyira icyayi ku mafaranga makeya muri hoteli ihenze isurwa n'abantu bafite agafaranga gatubutse. Twebwe rero hano twahisemo ko umuntu azashyiraho igiciro agendeye ku mibare, nibyo twise costing and pricing exercise. Costing ni uburyo nyine washyiraho igiciro cyane. Ahangaha rero tugomba kubanza tugatekereza nihe plan ufite, nihe business iri, ese urateganya abakiriya bameze bate cyangwa bangana gute, ni ibihe bikoresho ukeneye, ni biki uzabasha gusohora hanze. Ibyo bizatuma dutekereza ku isoko ryacu twuzuze imbonerahamwe iteye gutya. Ibyo uzakenera byose tubishyire ku murongo, umubare wabyo, igihe bizakoreshwa, uko kimwe gihagaze, igiciro cya buri cyose, cya buri kimwe. Noneho tuze kureba byose hamwe biteranyije, turaza kubona hano inyuma igiciro cya byose. Twihute rero tuhite dukora umukoro. Dukomeje umwitozo wacu, hano twahisemo business yo gucuruza umutobe w'amacunga. Ariko business igenda ikura, ariko tugiye gutangira gutekereza kuri business kugira ngo tuzamenye n'igiciro tuzashyiraho, ndetse tugerageze gutekereza uburyo twazunguka. Icy'ingenzi rero tuba dukeneye aho gukorera, inzu yo gukoreramo, tuzakenera ameza, tuzakenera intebe, tuzakenera imashini itunganya umutobe, tuzatunganya amacunga, tuzakenera n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Tuzakenera amazi, tuzakenera umuriro, tuzakenera patante, tuzakenera imishahara ndetse n'ibindi. Inzu yo gukoreramo ni inzu imwe, tuzajya tuyishyura wenda mu minsi 30, tuzajya tuyishyura ibihumbi 45. Ameza wenda dutangiye business twakenera ameza 2, tugakenera intebe nk'8 cyangwa 10. Tuzakenera imashini itunganya umutobe, tuzatangirana n'imashini imwe. Amacunga dushobora kuzadufata amacunga ibiro, bitewe nuko twabonye ko icy'ingenzi ari nanone tugomba kumenya umubare w'abakiriya tuzaba dufite. Ahangaha nitugereranya ko tuzacuruza amacunga. Ikindi kandi niho hagarukamo bwa bushakashatsi bwo kumenya isoko. Niba ku isoko harasanze abakiriya 500, akaba ari hari umucuruzi umwe, ubwo mugiye kubagabana. Ushobora kuzarenzaho bakeya warubiwe wenda ukabigarurira bose, ariko icyo gihe kuko gitangira ntabwo uzakitekereza ko abo 500 bose bazahita bazi iwawe. Hashobora kuzamo abantu 100, ariko abantu 100 bazakenera litiro 20 umunsi, mu gihe cy'umunsi umwe. Litiro imwe turabara litiro, cyangwa tuvuge ku kiro cy'amacunga ari 500, cyangwa tukibarira 1000. Ibiciro bisigaye bizamuka umusubirizo. Amazi nabwo ushobora kuvuga ngo ni injerekani, yenda nzakenera injerekani 3 ku munsi. Ni nayo gukora isuku no gutunganya aho mukorera, ntabwo wenda ku kanya yahita aba menshi. Injerekani 3 zizakoreshwa mu gihe cy'umunsi umwe, kandi injerekani imwe igura amafaranga 100. Umuriro nawe ushobora guteganya umuriro kilowati 1 cyangwa kilowati 2, kuko na firigo ikoresha kilowati 1, wenda gatwara kilowati 2. Kilowati 2 zikoreshwa umunsi umwe. Kilowati 1 igura 200 hafi na 70 ingahe, ubwo twabara no ari kilowati 2. Kilowati 1 turabara kuri kilowati 1 ni 250. Patante imwe mu minsi 30. Patante nini bayishyura buri kwezi, bayishyura buri gihembwe. Ariko hari n'indi misoro, ibyo byose uzabizirikana, byose uzakenera muri business ubishyire hano. Ariko muri uyu mwitozo reka tuvuge ko patante ari iminsi 90, ikaba ari 40,000.
ameza, turavuga ko ameza azamara igihe kirekire. Ameza ashobora kumara imyaka 2 cyangwa 3, ubwo turavara ko wenda reka tubara imyaka 2, iminsi 700. Naho intebe nazo tuzigereranye n'icyo gihe. Imashini itunganya umutobe zishobora kumara imyaka 4. Iminsi 2400 reka bariyo tugereranyije. Ameza tuzakenera gukoresha tuvuge ko azahagaze 15,000. Intebe imwe nayo tugereranyije twabara 2,500. Ariko ahangaha niho twavuze yuko ikitwa gukora kwiga isoko ari ingenzi cyane. Niho uzakura amakuru menshi yo gutangira guteganya uburyo uzakora mu business yawe. Ahangaha tuvuge ko imashini ikora umutobe ari 65,000. Ahangaha rero kugira ngo tubare igiciro inzu izaba idutwaye kugira ngo tubashe gukora umutobe ku munsi, tuzaza dufate cya giciro cyacu cya byose turafata igiciro cya ya nzu tugabanye quantité dukube inshuro tuzagikoresha. Mwangane gato imibare yarijemo agakosa. Turafata unit cost, igiciro cy'inzu tugabanye inshuro tuzagikoresha. Ayo mafaranga twabonye yuko ari amafaranga tuzishyura ku kwezi, tugabanye inshuro tuzagikoresha, kuko turi kubara amafaranga tuzakenera kugira ngo tubashe gutunganya umutobe ku munsi. Dukube quantity, niba quantity dukube umubare w'ibyo equipment tuzaba turi bukoreshe, tubone yuko inzu izaba ihagaze nk'igihumbi ku munsi. Tubikore no ku meza no kuri ibindi bikenerwa byose by'ibanze kugira ngo dukore umutobe wacu. Hano dushobora kuzakenera imishahara y'abantu 2, kandi umukozi tuzahemba make tuzamuhemba na 35,000. Ni mu gihe cy'ukwezi, nubwo tumuhemba 35,000. Hano rero tuze gushaka igiteranyo cya byose. Tubonye ko igiteranyo cya byose kugira ngo dutunganye umutobe ari 25,212. Noneho tuze gufate aya mafaranga kugira ngo dushyireho igiciro cya litiro wenda imwe. Twabonye ko tuzatunganya litiro 20. Turafata kino giciro tubonye hano, tukigabanye na za litiro tuzabako, tubone ko litiro y'amacunga yaba ihagaze 1,200. Ahangaha niho utangira kugereranya n'ubushobozi nk'uko wabibonye mu bushakashatsi wakoze. Niyo ariko twateganyije ko ikiro cy'amacunga kigura 1,000,
umutobe utunganyije uramutse uguze hejuru y'amafaranga 1,200 byaba ari umusaruro, cyangwa se waba warabonye ku isoko abandi umutobe bawugurisha 1,000, ahangaha niho utangira kwibaza ati se wa mutobe baduha wujuje ubuziranenge cyangwa bavanze n'amazi. Ahangaha rero ugomba kwita buhitondera, iyo ubonye igiciro byibura bizagutwara, aya nayo bizagutwara, kandi urabona n'inyungu irimo kuko harimo imishahara y'abakozi, umukozi umwe ashobora kuba ari wowe undi ari ugufasha, kandi inzu y'abandi zaba yabonye ubwishyu. Ahangaha rero niho dutangira gutekereza ngo ese nintangira business yanjye yo gucuruza umutobe w'amacunga kuri aya mafaranga ese nzunguka? Ahangaha rero ndibaza buri wese, ubushize twari twabahaye umukoro wo gutekereza kuri business buri wese yakora. Ubu ndabona igisubizo aratangira kugikura hano, niba business yiwe koko yakunguka, niba akoze ubushakashatsi yarabonye igiciro yashyiraho kuri business ze cyangwa kuri serivisi ze arizo n'abandi ari nacyo giciro n'abandi batangaho serivisi zabo cyangwa ibicuruzwa byabo, atangira gutekereza noneho uburyo twashyira mu bikorwa, twashakisha amafaranga yo gutangira business. Iryo rero ni isomo ritaha, icyo tuzarebera hamwe financial plan ndetse n'umutungo. Murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza. Utarakanda subscribe ndabashimira ko mugiye kubikora, murakoze cyane.